reka tubahe ikaze mwe mwese mukurikiye Busy Time TV. Uyu ni wa mwanya tubagezaho amakuru y'imyidagaduro, amakuru ari kuvugwa mu Rwanda ndetse n'amakuru ari kuvugwa hanze y'igihugu cy'u Rwanda, cyane cyane by'umwihariko ari kuvugwa mu myidagaduro. Ikaba ari televiziyo ikugezaho byinshi cyane ku bijyanye n'ubusesenguzi mu myidagaduro. Nge rero nitwa GM Harerimana Justin Mind, nkaba nangeje kuguhereza byinshi mu bijyanye n'imyidagaduro. Hahandi tuza tukagusesengurira amakuru ajyanye n'imyidagaduro, tukicara tukaguha ikibonezamvugo, tukaguhereza imyidagaduro nyayo itavange, itari nka yayindi wumva cyangwa se itari nka yayindi wumva hirya no hino baba bavuga babeshya. Tuguhereza ibintu tukabicukumbura, tukabiva imuzi tukabigera imuzingo, mbese muri rusange. Mwifuriza gukomeza kurikirana ibiganiro byacu kuri Busy Time TV, mwibutsa gukora subscribe, gukora share, warangiza ugakanda like, then ugatanga na comment kugira ngo ibikorwa byacu bigiye kugeraho on time. So uyu munsi rero tukaba dufite sujet yacu tugiye kuvugaho. Sujet yacu ikaba iteye itya ati: ni iki kiri gutuma abahanzi benshi bamara kuzana abagore maze bagahita berekeza mu ndirimbo zihimbaza Imana cyangwa se mu ndirimbo z'agakiza? Mwagiye mubibona ko abahanzi dufatiraho icyitegererezo hano mu Rwanda, iyo bamaze gushyingirwa babyemeye n'amategeko, noneho bakajya n'imbere y'Imana, birangira bavuze ati mu rusengero ntabwo tugomba kuhava, ahubwo tugomba gusubirayo noneho tugakorera Imana. Mwarabibonye, ngira ngo mwagiye mubibona ku bahanzi bagiye batandukanye, harimo nka Meddy, ndetse mubibona kuri The Ben, nawe akaba ari umwe mu bantu bari kugenda bavuga ngo sekira bye bye, ate bazamura agatoki bavuga ati sekira bye bye. Ubona yuko mu by'ukuri nta gahunda The Ben nawe afite yo kuba yakomeza gukora injyana ya sekira, cyane cyane ko usibye indirimbo yitwa Ni Forever, tugendeye mu biganiro agenda akorera hirya no hino, The Ben nawe bigaragara yuko nta gahunda afite yo kuba yakomeza gukora injyana ya sekira. Byanze kunze bigaragara yuko nawe harimo akantu kari kujya kamureshya, akareshya mugeni, kavuga ati The Ben ngwino return back here, ubwo ndavuga kuri turning back, ajya mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Twari tugiye kureba ku bintu bigera kuri bine, twibaza ese mu by'ukuri kuba abahanzi benshi usanga iyo bazanye abagore bahita berekeza mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana, byaba biterwa n'iki? Ese mu by'ukuri naho bihuriye no kwagukwepa umuhamagaro? Akaba wenda nk'urugero muhanzi akaba mbere yari ari muri korali mbere yuko wajya mu muziki, noneho nyuma bikaza kurangira nyine bitewe nuko abonye bagenzi be cyangwa se abo babyirukanye bari muri sekira, akavuga ati mu by'ukuri muri sekira ndabona ariho abantu bari kuzamuka byihuse, kugira ngo nanjye mite nkafata, reka nigire muri sekira. Agakwepa umuhamagaro we, agakwepa bya bindi aba yarabyirutse yumvamo, bya bindi ababyeyi bakoraga, yarangiza akajya muri sekira, ariko akajya muri sekira atayikunze, ahubwo ari gushakamo ikintu cyitwa fame. Iyi fame rero ikaba ari cyo kintu gituma twibaza iki kibazo: ese mu by'ukuri naho bihuriye no gukwepa umuhamagaro? Ku mwanya wa kabiri turasanga ikindi kibazo kiti: ese haba hari amasezerano bagiranye n'Imana bakayarengaho, bamara kubona fame nyuma bakigarura? Aha rero iki nacyo kijya guhura na kino cya mbere. Birumvikana byanashoboka ko umuhanzi iyo ubyirutse iwanyu basenga, nawe gusenga ukabyumvamo, ukajya mu rusengero ugasenga, nyuma ukaza guhimbira ibintu noneho bitewe nuko ubonye nk'uko hejuru twabisobanuye bagenzi bawe bagiye mu bintu by'Imana cyangwa bagiye muri sekura bakagenda, cyangwa bagiye mu kintu bagahirirwa, nawe akavuga ati reka mbanze ngende, bano barusha amahirwe nanjye ngende hariya, maze ibindi bintu narindimo nzabigarukamo nitonze, ariko nabanje no gufatirana ari amahirwe ari hariya. Ikindi kibazo rero wakwibaza, ikindi kibazo twibaza nanone kikagira kiti: none se bihuriye he no kubona uvuye muri babandi bakunzwe cyane? Ubwo ndavuga uvuye mu rubyiruko cyangwa se uvuye mu busore, cyane cyane urabizi ko iyo uri umusore niho uba ufite fame nini cyane, iyo uri umusore niho uba ufite abantu benshi bagukunda. Wabona uvuye mu busore utakiri umusore ukoze ubukwe, kandi ugatekereza kuri fame wari ufite, ukavuga ati nari mfite abo duhanganye, none babandi duhanganye bagiye guhita banyuraho, kuko byanze bikunze iyo uvuye mu basore za nkumi zagukundaga na ba basore bagenzi bawe bahita bakuvaho bagatangira bashaka wa wundi tikara niko kakira, kana niko twaha amahirwe gukura yagiye mu bugabo, yabaye umugabo. Kandi iyo wabaye umugabo buriya urubyiruko rwinshi ntago rukwizereramo, akaba ari icyo dukeka nacyo gishobora kubaho. Kavuga ati cyangwa se none se bihuriye he no kubona uvuye muri babandi bakunzwe? Ubwo ndavuga ko ukiri umusore ukaba umugabo,
arangiza ukabona ushobora guhita usubira inyuma maze ugahitamo guhita uba ubiretse, maze ukigira mu bindi bitandukanye n'ibyo wari uri gukoramo. Ukavuga ati noneho rero kuko nagiye mu muziki nshaka fame, ibintu byose biruzanya ko ari bine mw'abantu ngo mubyumve neza, kuko nagiye mu muziki nishakira fame ariko ubu maze kuyibona. Uba maze kubona fame byamfasha, noneho ibi naba mbivuyemo nkajya muri bya bindi nakwebye. Noneho ikivi cyanjye nari naragejeje hagati cyangwa se nari nyitangira, noneho ngende nyusirizeyo kuko n'ahangaha urabona naragenda akora bitakwepa. Ugasubira rero handi ikivi wari wagitangira urakireka ugasura ukajya kucyusa. Indi mpamvu nanone twibaza, indi mpamvu abantu bibaza, ese mu by'ukuri biterwa n'abagore cyangwa ni ngombwa ngo ukorera Imana ari uko bari umugabo? Ahangaha rero iki kibazo nicyo twese twibaza. Ahangaha tukibaza tukirebera nyine kuri uyu muziki wacu mu Rwanda. Ujya kubona ukuntu umuhanzi twabonaga yuko ashoboye arabiretse agiye mu bindi, umuhanzi twizeraga yuko ari umwe mu bahanzi bakora ibintu birenze ukabona bijemo arabiretse. Ibi bintu mwe mubona bihuriye he bantu bacu badukurikira kuri Busy Time TV? Nizo ngingo enye tugiye kugenda tuganiraho. Ndabizi neza ko mwese muhari kandi mudukurikiye, ariko before to flow, mbere yuko ukurikira, let me ask you, before to flow, banza ukore subscribe kugira ngo ibintu tuguha bijye bikugeraho vuba. Nurangiza uhite utanga comment, wibuke no gusharinga ndetse ushyireho na like kugira ngo Busy Time TV ibyo tuguha ugibona on time. Reka tubigaruke tugendeye ku muziki nyarwanda uko bimeze, kugira ngo mwagiye mubibona cyane. Reka duhere muri 2017 twagiye twumva umwe mu bahanzi bari bamaze kuza muri Primus Guma Guma Superstar 2016 avuye muri uwo mwaka muri 2017. ubwo ndavuga Umutare Gabby akimara kuzana umugore tugiye twumva arasezera, aravuze ati jewe mu by'ukuri twabanye neza, abantu mwese twabanye ubwo nari umuhanzi, narabashimiye cyane kuba mwarabanye nanjye, tukaba twarakoranye kimwe cyose. Ubu ngubu ngewe nsezeye umuziki wa sekira, nkaba nerekeje mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana. Aha abantu benshi bese baratangara baribaza, Umutare Gabby yazaga akaduhereza indirimbo nziza nka Mesa Kamwe, akaduha Mwegukane, uturimbo twiza twagiye dukundwa n'abatari bake. Ese mu by'ukuri Umutare Gabby agiye kuba Umutare Gabby avuye mu muziki ubwo ni muri 2017 byaba bihuriye he? Ese mu by'ukuri kubazanya umugore nicyo gisubizo cyo kureka sekira akajya muri gospel? Ese Umutare Gabby mu by'ukuri ntaho bihuriye no kwagukwepa umuhamagaro we? Ese haba hari amasezerano bagiranye n'Imana bakarengaho bamara kubona fame nyuma bakigarura? Umutare Gabby ubwo tuba tubonye areguye muri 2017 kandi yaramaze kuba umustar mu gihugu cy'u Rwanda, amaze kuba icyamamare, amaze kuba superstar, amaze kuba wa muhanzi uza muri Primus Guma Guma, amaze kuba umuntu ufite fame, amaze kugira abakunzi, yarasohoye indirimbo nyinshi zikaba mega hit. Arangije kumva ngo Umutare Gabby, abi rero bikaba ari bimwe mu bantu bakunze bagiye bibazaho bavuga ati ese Umutare Gabby bigenze bite, twamukundaga andi umuntu muri nawe nibwo arakiza ariko ataragafata akiri umwana muto cyane. Ariko ese mu by'ukuri vuge yuko ari uko byamutunguye kugira ngo ave mu muziki? Ese nibyo yari yarateguye? Umutare Gabby kuba yaraje muri sekira byashoboka ko yayijemo atayikunze ahubwo aje gushaka fame? Icyo ni kimwe, gishobora kuba ari fact. Indi fact, byashoboka ko umugore yazanye ari we wamuhinduye, umugore we akaba yaramuzanye we avuga ati jewe ntabwo nizerera mu bintu bya sekira, please ushaka kureka sekira music ukaza tukagana Imana kuko Imana niyo byose. Umutare Gabby 2017 abavuye muri sekira kugeza na n'uyu munsi ntabwo Umutare Gabby wamwumva asohora indirimbo ya sekira, kandi murabizi yagiye asohora indirimbo nziza cyane, harimo injyana, Mesa Kamwe, Mwegukane n'izindi nyinshi. Si we gusa, tugeze muri 2019 hafi muri 2020 tugiye twumva umwe mu bahanzi bari mega hit, abahanzi bakomeye mu gihugu cy'u Rwanda, umwe mu bahanzi twavuga yuko ari babandi bari international, Ngabo Meddy. Tujya kumva aravuze ati jewe Ngabo Meddy ntabwo muzongera kumbona mu njyana ya sekira music. Ibi rero abantu benshi baribaza, babyibajije bavuga ati ese koko mu by'ukuri
Meddy umuziki awuvuyemo? Ese Meddy kugira ngo ave mu muziki avuge ngo arawuretse agiye muri gospel byaba biri guterwa n'iki? Ese kuba azanye umugore nibyo bitumye ava muri sekira akajya muri gospel? Ese mu by'ukuri umugore waramutegeka? Ese mu by'ukuri Meddy kuba atari gukora iyo secular music kuba yiretse kandi yaramaze kugira fame, ariwe abanyarwanda bari bizeye ko ari we cyizere cy'ejo hazaza cy'umuziki wabo, ari umwe mu bantu bari bamaze gukura umuziki nyarwanda kuri step imwe, ku itafari rimwe akawitereka ku rindi tafari. Ese ngabo Meddy ari ntareka secular music mu Rwanda nta cyuho kizazamo? Umugabo abantu benshi nta muntu wamushyigikiye kuri icyo cyemezo cye, bose baragipinze baragihakana. Abenshi nta nubwo bari bazi yuko akomeje, kuko ngabo Meddy ni umwe mu bantu bari mega hit. Urebye nk'indirimbo ye nka Slowly yagize miliyoni 70 zirenga kuri YouTube channel yiwe. Uri kumva rero nk'umuntu nk'uwo uri mega hit kugira ngo aze avuge yuko aretse ikintu, ni ibintu nyine abantu batumva neza, ni ibintu utatekereza ngo uhite ubyiyumvisha. Icyo gihe rero nibwo ngabo Meddy yagiye twagiye twumva arasezera, aravuze ati "Jye muzike wapi?" Abantu baratekereza ati "Mana yanjye Meddy wagarutse, return back please." Ariko kugeza n'ubu tumaze kubona yuko umugabo ngabo Meddy ari mu Mana kandi abirimo neza. Ariko hakaza n'amakuru avuga ko Meddy mbere yuko aza mu muziki yari asanzwe ari muri korali. Meddy ababyeyi be bari basanzwe n'ubundi ari abakozi b'Imana, ababyeyi be bari basanzwe bakorera Imana. Meddy nawe yari asanzwe akorera Imana. Byashoboka ko kuba yaraje muri sekira ariko akundi k'urubyiruko rw'amaraso ya gisore uvuga ati reka ngende mbijyemo kuko ndabona hari amahirwe. Ariko mu by'ukuri ntabwo ariyo mahitamo. Buriya mwese mudukurikiye mujye mutandukanya amahirwe n'amahitamo. Amahitamo yawe ushobora kuba uyafite, ariko amahitamo yawe kugira ngo uzabone ahantu wayakoresha bikakugora. Ariko amahirwe ushobora kubona ahantu hari amahirwe ukayajyamo bigakunda. Ariko ibyo bintu ugiyemo ntubikore kubera ikintu, ukabikora kubera amahirwe ariko atari amahitamo yawe. Nanone tugiye twumva ejo bundi hashize ku itariki 23 Ukuboza 2023 twumva ngo Mugisha Benjamin nawe azanye umugore. Ni umwe mu bakobwa bakundanye igihe kirekire, ni umwe mu bakobwa bakundanye long time, ni umwe mu bakobwa yakunze nyine kuva kera, ni umwe mu bakobwa bakundanye igihe kinini abantu bakajya bamugeranya. Ese ni Jay-Z na Beyonce? Ese ni Justin Bieber na Selena Gomez bakera? Ese ni Kanye West na Kim Kardashian ba mbere? Ese abantu benshi barabakometinga sana anakibaza ni Jay-Z na Beyonce? Ese ni Romeo na Juliet? Ese ni Rosa na Jacques? The Ben rero ubwo iyo mvuze Mugisha Benjamin uhita wumva The Ben ubwo biza kurangira twumva ubukwe bwe burabaye. Nyuma y'ubukwe tukajya twumva interview ibitaramo yakoreye mu Burundi, ubwo ndavuga ku itariki ya mbere ukwezi kwa 10 bwari mu Burundi. Ubwo ndavuga mu bitaramo yagiye agikorera hirya no hino, wajyaga kumva The Ben ari kugaruka ku kintu cy'ijambo ry'Imana. Umugiriye nabi akamusabira umugisha ku Mana, ikintu cyose akamusabira umugisha ku Mana. Uyu munsi ugiye kuri X ye yahoze ari Twitter, wasanga The Ben ibintu byose aheruka gupostinga byose haba harimo ijambo ry'Imana. The Ben ajya gushyira indirimbo hanze yarabanje abaza abakunzi be, ese mu by'ukuri mfite indirimbo z'Imana ebyiri, mfite n'indi imwe ya sekira, banze ikirindi gihe indirimbo hanze. Abenshi bamutiyemo sekira nk'uko mubizi, bano bahanzi ntabwo abakunzi baba bashaka ko bajya muri gospel. Iyi ndirimbo The Ben tujya twumva isohoye indirimbo yitwa Ni Forever, ariko nubwo yasohotse ugasanga ibintu byose interview kugeza n'isaha The Ben ari gukoresha ikintu cyitwa ijambo ry'Imana. Ese The Ben ntabwo yaba ari kubacira amasiri ko agiye kuva muri sekira akajya muri gospel? Ese The Ben uko tubona nyine ni umuhanzi mukuru mu gihugu cy'u Rwanda. The Ben yiteguye guhangana na barumuna be. Ese abafana yari afite, nimba arafite abafana benshi, nimba arafite abafana benshi,
kuba amaze kuba umugabo abakunzi be bose bazamugumaho. Harimo abamukundaga benshi bamukundira kuba ari umusore, ariko iyo uzanye umugore byose birahinduka. Ese abo bafana bose bazamugumaho? Ese The Ben kuba agiye nawe kuba tubona yuko ibirenge biri kwerekeza muri gospel, na byabihuriye nuko wenda abona isoko ry'umuziki hano mu Rwanda, iyo ukoze ubukwe abafana bagushiraho totally different, bitandukanye na Bruce Melody. Buriya Bruce Melody nta muntu wigeze wumva ubukwe bwe mu itangazamakuru. Hari na benshi babibaza ko Bruce Melody akiri umusore nubwo atari umusore mu by'ukuri, ariko hari abenshi babyibaza. Ndetse ntabwo ubukwe bwa Bruce Melody ntabwo twavuga ko bigeze bugaragara mu itangazamakuru. Abenshi bamufana kuko n'ubundi yazanye umugore mbere, yabyamamaye yabaye superstar afite umugore. Niyo mpamvu Bruce Melody atandukanye n'abandi bahanzi bose. Ese ntabwo ariyo mpamvu iri gutuma bano bahanzi bacu bava mu muziki barangiza bakajya muri gospel? The Ben ntabwo ariyo mpamvu iri gutuma abahanzi bacu muva mu muziki wa sekira mukajya mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana. Mu muziki wo kuramya no guhimbaza Imana nawo turabyumva habamo abahanzi ndetse bari on top, ariko hariya nta pressure ibamo. Hariya nta pressure ibamo. Indirimbo yawe wayisohora igihe wumva ubonetse, igihe ubishakira. Reka wenda tubihe amaso dutegereze turebe uko bizagenda, ariko jewe uko mbibona ibirenge bya bamwe tuba tubona nkaho ibirenge byamwe birimo byerekeza imbere biva mu kintu bijya mu kindi twe tubibona mbere. Reka rero nkomeze bashimire mwese mukomeje gukurikira This Time TV, tuba tugenda tukugezaho nyine utuntu tw'ubwenge. Naka kakaba ari akantu k'ubwenge k'ubusesenguzi tuba twakuzanye hano kuri This Time TV. Murabizi tubaha ubusesenguzi bujyanye n'imyidagaduro. Njye ni Harerimana Justin Mind, nkomeza kwa nambabwira ngo mukore subscribe, mukore like, mukore share, then mutange na comment kugira ngo ibikorwa byacu bijye bageraho on time.